Munyemere nanjye nongere mbahe ikaze nizere ko mukomeshwa na mugira ibihe byiza cyane mwese mukomeshwa na mukurikira gahunda za radio na televiziyo disomore hose hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze y'imbibi z'u Rwanda. Dukomeje n'ikiganiro cyacu n'ubundi nkuko bisanzwe ariko tugeze muri cya gice mukunda muri benshi cyane tuganira. Uyu munsi tugiye kuba turi kumwe n'umwe mu bagabo navuga yuko barakomeye cyane hano mu Rwanda, akora umwuga w'itangazamakuru, amaze imyaka igera kuri 23 akora uno mwuga. Yakoze imirimo myinshi cyane itandukanye, ni umunyarwanda, yize amashuri abanza kugeza kuri kaminuza, yitwa Cleophas Barore. Ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane. Amakuru ni meza. Namahoro. Namahoro rwose. Hanyuma mu myaka 23 ishize mukora umwuga w'itangazamakuru, mugenda mukora ku mirongo isa nk'ari migari, uyu mwuga mwawubonye gute? Ni umwuga mwiza. Kera banyigisha uburezi, hari igitabo twigiragamo cyangwa umwarimu yakoreshaga cyitwaga Notre Beau Métier. Umwuga w'itangazamakuru ni umwuga mwiza, ni umwuga w'icyubahiro, ni umwuga wo gukorera abandi. Reka mvuge ko ari ugukorera abandi, ni umwuga uguhuza n'abantu b'ingeri zinyuranye, ni umwuga ushobora gutuma umenyekana cyangwa izina ryawe rikamenyekana. Ibyo byombi birashoboka, ushobora kumenyekana amazina ariko we ntumenyekane. Ni umwuga ariko unasaba kwigengesera, kwitonda, gushishoza, kubera ko ni umwuga wo kwegeranya amakuru, ukagenzura, hanyuma nawe ugashyiramo n'ibirungo, hanyuma ukabigarurira abandi. Ni umwuga rero mwiza, ni umwuga navuga ngo unakingura za opportunité, unakingura imiryango kubashiritse ubuti. Hari abajya bashirika ubute bakazanamo bikanabahira, kabahira, ariko ni umwuga mwiza. Hanyuma ukomeje ku kintu cyo vuga ngo ni umwuga usaba ko umuntu yigengesera. Kubera iki? Kubera icyo ari umwuga bituma umuntu yigengesera kibombarika kugira ngo, kubera ko ni umwuga uguha inshuti ukaguha n'abanzi icyarimwe. Iyo wavuze ko runaka bamuzamuye mu ntera ariyo nkuru ufite, yumva iyo nkuru wayisubiramo kenshi, akavuga ati ya nkuru ko batayisubiyemo. Ariko hari uvuze ko yatawe muri yombi, umuryango we ushobora kuvuga utari ko iyo nkuru ubundi bavuze ibindi bavuga. Urumva rero rimwe uba inshuti y'abantu kubera ko wabwiye iby'amatwi yabo yashakaga kumva, ubundi waba wavuze iby'amatwi yabo atashakaga kumva, ntube inshuti yabo. Ariko muri rusange ni umwuga mwiza, ni umwuga uhuza abantu n'abandi. Kuwinjiramo nabitekereje kera, ndi umwana, kwa kundi umuntu warangiza amashuri. Yarize imyaka 8 mu mashuri abanza, ari byo bitaga reforme, hari n'uwo bayitiriraga, nta mpamvu yo kuvuga amazina ye hano. Birangiye muri kwa kuzuza abantu basaba amashuri bashaka kuziga, nasabye kwiga lettre, ko numva bashaka kuzaba umunyamakuru, narabikundaga cyane. Ntibayimpaye, nagiye mu bindi, nize ubwarimu, ndanabukora, kandi nabyo ni byiza. Burya ibintu byose wabyize ukabyumva. Hari ukwiga no kwiga bitandukanye no kwiga ibintu ukabyumva. Kandi ndabukora. Nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, mwaka wa 1994 imaze guhagarikwa, numva itangazo kuri radio rivuga ko ikigo cy'igihugu gishinzwe cyitwaga ofisi y'amatangazo ya leta Orenfo shaka abanyamakuru, ntabwo navuga nta mbago bari bashyizeho zibuza utarize wenda lettre, utarize n'ibindi byashoboraga kuba byaganisha muri uwo mwuga kujyamo. Nkora ikizamini ukwezi kwa 11 1994, koze ikizamini cyanditse, ndagitsinda.
cyangwa bakosoye babona ko natsinze. Ibyo nabyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Hari ugutsinda no kuba bakosoye bemeje ko watsinze cyangwa warushije abandi, ushobora no kuba wabarushije utatsinze ariko wabarushije. Ariko numva nkurikije ibyo nashubije kuko n'ikibazo nabajijwe ndakibuka icyo gihe rwose baduhaye dissertation, baduhaye igitekerezo bavuga ngo ni rambura neza ukumva iki gitekerezo ubyandika ubyumva ute, ni nk'uko umuntu avuga ngo ubyumva ute rero ku bwanjye byari nko kunywa amazi. Muri kizamini nihuse cyanditse twakoze turi abantu barenga 500, hanyuma baduhamagara turi 19 nko mu kwezi kwa 12 94 baduhamagara turi 19, muri 19 dukora ikizami cyo kuvuga interview, badufata turi 14. Nuko ninjiye mu kazi. Ibaruwa ya mbere impakazi mu itangazamakuru nayakiriye ku itariki 5 z'ukwezi kwa mbere 1995. Natangiye akazi. Niho watangiye akazi. Hanyuma ariko ubwo tugiye mu kazi byagendaga biti kugira ngo nabaza mu itangazamakuru muri iyi minsi mbona hari ibintu abantu bakwiye kujya bafasha abandi. Ku itariki 5 twagiye koko mu kazi, ariko tugezemo tumara nk'ibyumweru 2 tumenyerezwa inzu, ibyo bita muri iki gihe ngo ni induction. Ntabwo twahise tujya kuri mikoro, baratwereka indirimbo bazibika hehe, twereka uko ziri nimerote, baratwereka ibikoresho bakoresha byari byitwa za nagara, uyu munsi ntazi gihari, batwereka uko bikora, uko bakata amajwi, impamvu bayakata, uko bayateranya, bagenda batwereka ahantu hose. Hanyuma baza no gufata ikindi gihe bakaduha n'impapuro tugasoma kugira ngo bumve ko imisozi uyisoma uko yitwa, ibintu nk'ibyo. Byumweru 2 tutarajya kuri mikoro, ariko akazi twaragatangiye, umuntu abyuka akajya mu kazi. Hanyuma nyuma y'ibyumweru nka 2 dutangira guhabwa uburenganzira bwo kujyana muri studio n'umenyereye, mukajyanamo muri studio nahereye muri radio y'u Rwanda, mukajyana muri studio ukirwa mwicaye iruhande ureba uko asoma, ureba uko muri studio ameze, ko asoma, byo kwakira amatelefone byari bitaraza, wimenyereza. Tumara nk'icyumweru n'igice. Nyuma y'icyumweru n'igice mukajyanamo, niba nahereye muri animation no gukora ibiganiro, niba ari gusoma amatangazo agasoma 5 ugasoma 1 wimenyereza gake. Nka nyuma y'ukwezi dutangira noneho kwemererwa kuba wajya muri studio wenyine, noneho nawe navuga ari we shoferi ukora ibiganiro. Rimwe na rimwe hari imvugo bakunda gukoresha abaturage bavuga ngo Cleophas Barore ni umunyapolitike kubera ko akunda gukora ibiganiro bya politike, rimwe na rimwe bimuhuza n'abayobozi cyane cyane bo mu nzego za leta za politike, bakahita babihuza no kuba nimba mbyibuka neza cyane 2012 nibwo wagiriwe ubuntu, reka mbere kumvuga wemererwa kuba umupasiteri cyangwa se umushumba. Politike ndetse no kuba uri umukozi w'Imana cyangwa se umuvuga butumwa, reka mbere kumbivuga umushumba, bihuzwa bite? Sindi umunyapolitike, cyakora nkorana n'abanyapolitike. Politike ntacyo mpfa nayo, ariko si wo muhamagaro wanjye. Si wo muhamagaro wanjye kugera uyu munsi nibura. Ari politike y'igihugu ni byiza kuyimenya, kuko turi mu isi dukwiye kumenya ibiyikorerwamo, tukamenya uko bikora. Umugani wa ikiganiro njyamo nakivuga ngo uko bikora. Ntabwo ngira umunyapolitike, ariko nkorana n'abanyapolitike kandi ntacyo mpfa nabo. Ni imihamagaro igiye inyuranye, umuntu wese mwubaha mu muhamagaro we. Ushoboye politike akumva yanahirimbana akajyamo, tamye nagende rwose. Ushoboye gukora ibindi nawe abikora, ariko nkagaruka ku ijambo rivuga ngo umuntu wese akwiye kubaha undi. Ntabwo rero mbona imbogamizi yatuma kuba nkorana ibiganiro n'abanyapolitike
byatuma reka mvuge ko hari n'abapasitori uzasanga no muri politiki barimo rwose ndani barimo sindi muri abo ariko babamo ngenda avuga ngo ntawe ncira urubanza niba ariko yahamagawe cyangwa agahamagarwa deja rimwe hari uhamagarwa n'Imana deja yaramaze no kwiyangaja muri ibyo ngibyo niba Imana itabibonyeho ikibazo ngo imubwire iti ariko va muri ibyo uze muri ibi akumva kubihuza we bimwemerera nta kibazo ibimubujije yabireka icyo kibazo ubajije rwose abantu bakunda kukibaza se buriya ubupasitori ubunyamakuru birajyana buriya nta murimo gukiranuka bitureba twese kamvuge ko gukiranuka bitureba twese uri ministre gukiranuka birakureba uri umusirikare gukiranuka birakureba uri umupolisi gukiranuka birakureba biranagenda bikagaruka mu mategeko y'igihugu igihugu kigira amategeko abuza guhohotera abantu abuza kurenganya ubundi uzongera ngo Bibiliya ivuga ibirenze ibyo ntabwo ivuga ibirenze ibyo ariko ukirangaho nyakubahwa Barore mpise nibuka ikibazo kivuga ngo hari imvugo abo ukunda kumva n'abantu hirya no hino bavuga ngo politiki n'ukuri ni ibintu bisa nkaho kimwe gicana ikindi kigaca hano ukunda gukora ibiganiro bya politiki nubwo utari umunyapolitiki ariko ukabifatanya no kuba uri umupasiteri ese ntabwo bijya bibangamira ukuri mu bijyanye Pilato yabajije Yesu yaravuze ati navukiye guhamya ukuri Pilato aramubaza ngo ukuri ni iki Yesu aramwihorera ukuri ni iki se nyine ukuri kw'ibyo urimo gusobanura ni uko nguko kw'icyo gihe hari n'uwavuze ngo ni impamo y'abantu twebwe abanyamakuru ntidushyira amagambo mu kanwa k'abayavuga turabaza bagasubiza ushobora kuvuga uti none se buriya nta kubeshye ariko ibyo sanangaje keribi ni ibye ntabwo ari ibyanjye icyanjye ni ukubaza ibibazo ni ugukurikirana nyine ukamenya ko umuntu asubije nta bindi naho iyo mirimo yose ntabwo abantu bazayihunga ntabwo abantu bayihunga ikindi niba umunyapolitiki aje akavuga ati ni urugero ati ndatanga urugero ariko ni urugero nshaka gutanga rworoshye ashobora kuza akavuga ati ifaranga ntiryamanuriwe agaciro ryasubijwe agaciro karyo ntabwo wowe nk'umunyamakuru ujye mu mpaka kuko si wowe munyamwuga muri ibyo umunyapolitiki ari mu mwuga we kandi muri uwo mwuga we afite etike imugenga ubwo ni nk'uko wabwira umupasitori ukamubwira ngo ok tumenye ko kanaka avuye kwatura cyangwa padiri tumenye ko kanaka avuye mu ntebe ya penetensi tubwire kandi uvugisha ukuri avuze ngo iki ntuzanye ijambo ukuri uko kuri azabubwira ati ntabyo ndi bukubwire uko niko kuri uko nako ni ukuri ariko ubwo icyo agendeyeho ni ikihe agendeye kuri etike imugenga ku mahame ngenga mwuga we yuko bibujijwe ko avuga ibyo yumviye mu mahame ya penetensi ndi umupasitori ntabwo umuntu azansanga ngo anyaturire hanyuma ngo uzumbwire ngo yatuye ngo iki nzabwira ntoya nubwo waba uri umugabo we cyangwa uri umugore we ntoya ni ibanga rya gipasitori hanyuma rero turi kuri hano uko kuzaba ari ukuri uko kuzaba ari ukuri byaba atari ukuri nkubwiye ko atatuye kandi yabikoze ukamuhakanira ko atatuye kandi yabikoze hanyuma rero mu itangazamakuru sizayiguha ni ryari noneho muri uyu mwuga w'itangazamakuru nyakubahwa Barore uhagarariye n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura hano mu Rwanda RMC ni ryari umunyamakuru agomba kuvuga ukuri kose ukuri kose mu mvugo itari yinaha baravuga ngo hari igihe bitaba ngombwa kuvuga umunyamakuru akwiye kuvuga ukuri ariko muri kwa kwigengesera ukuri kwatera ibibazo wareba uburyo ukuzigama kugira ngo udatera ibibazo hari ukuri kwabaye gutuma umuntu avumwa muri Bibiliya umuhungu yaragiye abona se yambaye ubusa asohotse arabivuga yaravuze ukuri ariko uko kuri kwamuteye ibibazo ngo aravumwa iyo ubona kuvuga ibintu nubwo byaba ari ukuri biri buzane ingaruka ku bantu benshi kuruta kubiceceka
wahitamo guceceka kuko rega igihe cyose umunyamakuru si bavuga irije gusa hari ibintu byinshi umuntu ashobora kumenya ariko ukavuga uti ibi bintu nimba itangaza nonaha biraba ikibazo ukaba ubizigama buhoro igihe n'igihe rega buriya handi mu yindi myuga hari ibyo baturusha uze ugira ngo impamvu ibyo bita secret d'etat ni amabanga babika mu gihe runaka igihe cyazagera bakayasohora ariko ukuri kuri bukize ni ngombwa kukuvuga ukuri kuri bugira umumaro ni ngombwa kukuvuga hanyuma Imana ikanadufasha tukamera nka Natani kuki yagiye kwa Dawudi ntahere ko mubwira ati warasambanye agombye kunyuranyura hirya hanyuma kwa kuri kuragaragara na nyirabyo arabyemera hanyuma hari iyo uri kuganira n'abantu cyangwa se ukumva ibitekerezo ukicara ahantu hafi aho ngaho uri kunywa nk'amazi ushobora kumva imvugo abantu bavuga ngo itangazamakuru reka mvuge ngo n'uburezi ukunda guhura n'abayobozi batandukanye ibwirizabutumwa nabwo bibamo byose ni ibintu usa nk'aho uhura nabyo umunsi ku munsi ukumva bakoresha ivuga ngo byari ibya kera bashaka kugaragaza yuko itangazamakuru ryarangiritse ryasubiye inyuma uburezi bwasubiye inyuma mu by'ukuri kubera iki bakunda kuvuga yuko itangazamakuru rya kera ari ryo ryari rifite ifu ryari rifite ireme uyanije n'iryo uyu munsi biterwa n'ibyo umuntu yarebye nk'ibipimo biterwa na sample urugero aba yarebeye ku ruhe rugero buriya n'uburezi sinzi wenda nimba ari bishya ari bishya mu matwi nanjye ubwanjye njya mbibaza nk'uko urimo kubimbaza ariko njyewe njya mvuga ko ireme ry'uburezi mu mashuri amwe rirahari mu yandi ntarihari kandi ibyo si bishya reka mvuge ko hari igihe hambere wabonaga muri rusange kubera ngira ngo n'ubu hari ibyagarutse ngo kwirukana gusibiza kugira gute ahari yenda n'umuhati w'abanyeshuri ugomba kuba waragenderaga no kuri icyo bivuga ngo batazanyirukana kukero haza ngo tubimure nta mpamvu yo kubasibiza birashoboka ko aribwo hagiye hanazamuka n'abataruzuza ibisabwa kugira ngo yemerwe kujya mu wundi mwaka ariko ireme ry'uburezi rirahari mu mashuri amwe ayigenga ndetse n'aya leta ariko akagenda ahenda uba keza karigura kakanigurisha none se aba bana bato kandi njya mbabona aba bana bato ubona bafite za innovation ibintu dushya bagenda babihanga atari abahanga iyo ubona aba banyarwanda n'abanyarwandakazi bahagarara mu nama mpuzamahanga hano i Kigali muri convention bakayobora ibiganiro bikomeye cyane byo ku rwego rw'isi ese babiyobora nta reme ry'uburezi baba barize wenda ushobora kumbwira uti baba barize mu mahanga ariko hari n'ababarize inaha wanakurikira kirisisi yabo ugasanga bize inaha ireme ry'uburezi ahubwo nirisakazwe hose kuko hari aho riri hari n'aho ritari hanyuma rero mu itangazamakuru itangazamakuru harimo abanyamakuru b'abahanga ushatse ko hari n'abavuga bati tubumve mu ndimi z'amahanga dufite abanyamakuru bavuga neza icyongereza dufite abanyamakuru bavuga neza igifaransa niba ari ibyo abantu bashatse kureba n'ibyo biganiro birahari dufite abanyamakuru b'abahanga mu gutunganya amakuru n'ibiganiro mu kinyarwanda barahari dufitemo n'ab'intege nke nanze gukoresha rya jambo abantu badakunda n'ab'intege nke bashobora kuba barize nabi cyangwa barize neza bakababaswa muri fagiteri zo gutanga umusaruro mu kazi hazamo impamvu zinyuranye hari ushobora kuba ari umuhanga njye nakoranye b'abahanga ariko imyitwarire igatuma finaruma adakomeza akazi bakamwirukana bakamusezerera dufitemo n'ababanebwe cyangwa b'ubumenyi buciriritse ariko yagira umwete mu kazi akiga bikarangira ubona imirimo ye ayitunganije hari n'ibyo umuntu yigira mu ishuri hari n'ibyo yigira mu kazi byose rero mu kazi mu ishuri ugira umwete aramenya ugize ubute ajyana nyine ibingana n'ubute bwe hari n'ibintu birimo kwitirirwa abanyamakuru ariko bitakozwe n'abanyamakuru uyu munsi niba nshobora gufata telefone yanjye nkatunganya inkuru cyangwa nkafotora cyangwa nkafata amajwi nkohereza nashaka nkavuga ngo iyi ni Barore TV
televiziyo urayaza ari online bira byose ntabwo bikorwa n'abanyamakuru b'abanyamwuga hari na citizen journalism umuturage nawe gusakaza amakuru kandi uburenganzira ntiwanarwana nabyo niho isi igeze ariko nabo utabisobanukiwe abita abanyamakuru uvuze ku kintu cyiza cyane cya YouTube bavuga ko ari amateleviziyo akorera kuri murandasi yego ndashaka ubibone muri mu isura y'umunyamakuru ntubibone mu isura y'umuyobozi uhagarariye urwego rw'abanyamakuru bigenzura hano mu Rwanda bifite izihe ngaruka ku iterambere reka nkoresha ijambo ingaruka zishobora kuba nziza cyangwa mbi ku iterambere ry'itangazamakuru mu Rwanda muri rusange kubera ko n'ubundi abanyarwanda bakunda kugarura ryaje mbere vuga ngo YouTube zangije professionalism cyangwa se ubunyamwuga bw'itangazamakuru hano mu Rwanda ubibona gute mu isura y'umunyamakuru nabyo ngiye ntabwo nkunda ibitekerezo biheza inguni kuvuga gusa ngo YouTube yarangije sibyo hari n'ibyiza biriyo hariyo koko n'intege nke hari ababikora batabizi bakabyica hari n'ababyica babigendereye abo bariyo ariko wabasanga no muri media classique isanzwe reka tubanze twishimire ko iriya ni intambwe y'isakaza amakuru ubu hari ibintu wazategereza kubona mu itangazamakuru risanzwe TV10 Radio 10 RBA n'ahandi ntubibone ariko wajya kuri YouTube ukabisanga kandi ugasanga harimo amakuru ugasanga koko wari ubikeneye uyu munsi amaradiyo n'amateleviziyo sinzi nkangaha niba mugira ibiganiro bya gospel iwacu bibayo ariko nibikeye ariko uyu munsi nta muntu ugifite inyota yo kumva indirimbo nta muntu ugifite inzara n'inyota byo kumva icyigisho runaka ubuse waza muri radiyo ukavuga ngo mu mwanya njye mbwiriza bavuga ati imisoro ya leta ntabwo twayirihiye ibyo ngibyo ni urugero ariko uyu munsi kuri YouTube ushaka ibya gospel bisangayo ushaka ibyo kwidagadura bisangayo ushaka ibimuruhura mu mutwe bisangayo hari ibyiza hariyo nibisaba kujonjora muri iki gihe content nakwita iri journalistique iri ahantu hanyuranye ahubwo no kutangira guteguza no kwitegura kubwira abantu ngo ni mu byakire ariko mumenye ko ari nko kurya isamake yindi ya terapiya mu kujonjora ukareba kutamira ibikuniga n'ibikugirira nabi ariko ibirimo byiza ukabimira kandi bikagufasha ku rwego rw'ubuyobozi mu minsi ishize rwose hari umuntu wanditse kuri Twitter jya kuri Twitter nayo ni ibindi bibazo imaze kubona ikindi gihugu nayo ifite ibyiza ifite n'ibibazo ariko ngiye nkunda no kuvuga ngo ariko hari n'ikibazo gikomeye ugasanga umuntu wari uzi ko afite uburere wajya kumva kuri Twitter ngo arirwa atukana n'abantu ese umuntu atukana kubera iki atukana kubera iki kuri Twitter biremewe kubura uburere ntabwo mbizi usangayo rwose abantu bahanganye mujinya ibitutsi kwinjira mu buzima bwite bw'abantu kwandagazanya ariko uriya muco wo nuwaheye byo ni umuco waheye hari umuntu wanditse rero kuri Twitter avuga ati mudutabare RMC ngira ngo yavuze n'urundi rwego ntabwo naje kuruvuga hano ati mudutabare rwose mudutabare n'ubwisanzure ahubwo mbere yo gutabaza nimureke duteguza abantu ko ibyo bintu biriho pastori mu rusengero abwiriza avuga ati aya magambo mvugiye aha ejo ndi buyasange kuri YouTube ubwo rero navuga ibikenewe gusa umwarimu mu ishuri gitifu mu nama yacu tw'abaturage amenye ngo nubwo atarimo kureba mikoro classique yayindi yo kuvuga ngo TV10 yaje ndabona kamera RBA yaje TV1 yaje ndabona nubwo utazireba zirahari mu baturage bawe vuga rero ibyo uri busubiremo vuga ibiri bwubake Bibiliya ni nakwivuga ngo niba ugiye no kuvuga uvuge ibiri bufasha abandi uvuge amagambo utekereza ko biri buze kubaka abandi naho no kuri tweet na hehe ibyo uvuga biragenda bigakora bikazenguruka isi ariko bikakugarukaho hanyuma kubajya bibaza yuko hari ubundi buryo ibi bintu bishobora kuzakorwa hakagira regulations cyangwa se amategeko ashobora mu by'ukuri
kuringaniza imikorere y'izi televiziyo zikorera kuri murandasi bo babwirwa iki? Ntekereza ko abashaka gukorerayo kandi bakora kinyamwuga amategeko deja arahari, nibaze biyandikishe tumenye ko ari abanyamakuru. Abariyo nk'abashaka gucuruza ariko bacuruza content, reka tubabwire ngo nibamenye ko icyo kibuga gishobora kuba kirimo ubunyereri nubwo wenda bataragera ahanyerera, nabo babyigengesere. Ubu ngubu mu mategeko ngira ngo hano sinize amategeko, hari ibindi nize. Mu mategeko hano y'u Rwanda habagamo cyangwa hagomba kuba harimo ingingo ivuga ko gutukira umuntu mu ruhame ari icyaha. Urwo ruhame birashoboka ko abantu bibwira ko ari ukuba twicaye turi abantu barenze umwe hanyuma ukaba wasohora ijambo ribi, gitutsi ijambo ribi uribwira umuntu bikabonerwa abagabo. Ariko uyu munsi ese aho muri iyo si virtuelle aho byo umuntu nakurega mu rukiko ko wamutukiye mu ruhame kubera ko wamutukiye kuri YouTube hanyuma akazana views ababibonye ubwo ni n'ababyumvise, so urwo rwose uruhame nubwo ari uruhame virtuelle. Tugana no ku musozo, hari ntabwo ndibuze kuvuga amazina yabo, ese uwo munyamakuru uzaza kwiyandikisha cyangwa se ushaka gukorera televiziyo kuri murandasi naramuka arezwe n'umuntu kubera ikiganiro bagiranye cyangwa se yamutangaje nta burenganzira yamuhaye, murateganya kuzamuburanira? Kubera ko hari bamwe mu banyamakuru bivugwa yuko urwego rw'itangazamakuru rw'igenzura mu Rwanda rwabihakanye mu gihe bari bahuye n'ikibazo kandi mu by'ukuri basanzwe bafite ibyangombwa bya RMC. Bo murateganya yuko mushobora kuzababuranira? Urakoze cyane ku bw'icyo kibazo. Hari igihe hari bitarasobanuka neza. Hari igihe umuntu ashyira ibintu kuri YouTube agafatwa n'izindi nzego zabihaye indi nyito, indi qualification, kandi nabo bafite uburenganzira bwo gushishoza. Kenshi baratubaza ataba n'abanyamakuru, umuntu tudafite utari registered si umunyamakuru. Si umunyamakuru rwose mu bijyanye n'amategeko. Ushobora kuba ari umunyamakuru urimo gukora nibura se igitangazamakuru cye se turagifite nibura. Ashobora kuba akorera igitangazamakuru kitaramusabira ikarita, ariko umuntu ntakorera igitangazamakuru cye ntikiri registered, cyanditse. Nawe ubwo ntagira ibyo byangombwa by'iwacu. Neze turahera he tuvuga ko ari umunyamakuru? Ibyo bintu ubona bitandukanye. Hanyuma rero kuba yakurikiranwa, reka ibyo kujya mu nkiko tube tubiretse. Iyo hagize n'umuturage uvuga ati umunyamakuru yanyandagaje, yantutse, yashyizeho ibintu se ntemeranywa nawe, turabanza tukamubwira ngo wamuhamagaye se mu biganiraho mwashobora kumvikana? Ati twabikoze byanze. Iyo byanze turamubwira ngo nabizane iwacu. Nubwo uwo muntu atari umunyamakuru ariko yakoresheje inzira z'itangazamakuru, umuturage akeneye ubutabera. Tugerageza rero iyo yemeye kuza uwo musitwanye ukoresha uburyo bw'isakazamakuru akemera kuza, turabwira ko ariko aya ni amakosa, aya ni amakosa, ashobora gusaba imbabazi, ashobora gukuraho ya nkuru, ashobora no kubyanga. Icyo gihe reka mbivugire hano rwose, turavuga ngo nibajye mu zindi nzego, nibajye mu butabera busanzwe. Hanyuma ariko ni nk'uko n'umuntu ashobora kuza iwacu ntanyurwe n'imyanzuro dufashe hirya yacu, turavuga ngo nibakomeze bajye mu butabera. Ariko kugeza uyu munsi abenshi bagiye bazi iyo tubyicariye tukabaha imyanzuro igashyirwa mu bikorwa, ntawe urarenga ngo ajye mu nkiko. Hanyuma rero kunganira abanyamakuru, hari umushinga muri iki gihe dufitanye n'ikigo cya RAF, Legal Aid Forum. Ntabwo biranoga neza ariko birimo n'icyo ngicyo uvuze cy'uko umunyamakuru uhuye n'ingorane akaba yajya mu manza ku mpamvu z'umwuga cyangwa zishobora kuba ziwushamikiyeho, dushobora kuzajya tubaha ubwunganizi mu bijyanye n'amategeko. Biracyari mu nyigo ariko bigeze kuri. Hanyuma rero tugane ku musozo, mufata amasegonda make cyane nimba hari ubundi butumwa runaka mwagenera abanyarwanda, hanyuma tubashimire. Murakoze cyane. Ubutumwa ni nabivuzeho ko umwuga dukora ni umwuga mwiza, ni umwuga ufitiye igihugu akamaro, ariko ni n'umwuga dukeneyemo n'ubufasha, ndavuga bwabo dutaraho amakuru. Nta kintu
gica intege umunyamakuru nko kujya ku muntu mukaganira ukamubwira utese ibyo ibintu rwose bisanzwe akakubwira ati yewe ati ngiye nkagaragara kuri televiziyo kandi yari yakubwiye ibintu byiza wajya gucana kamera toya ati ngiye sinjya ngaragara kuri televiziyo sinshaka kumvikana kuri radiyo. Ibyo biduca intege nk'abanyamakuru. Ibyo bintu wenda twe turimo gusaza tunava mu mwuga ariko mwe mukiri bato reka mbabwire muzabisengere wenda tugire abanyarwanda bari civilize agusubize akubwira. Hari n'ibigo rwose ngira ngo mu itangazamakuru tuba twashyizeho za etikete ngo abangaba ntibajya bitaba media, ariko kutitaba media niba dushaka kubaka igihugu giteye imbere kizatera imbere kubera ko gifite n'itangazamakuru riherekeje ibyo bikorwa bigenda bikorwa, rishishikariza abanyarwanda uburenganzira bwabo, rishishikariza abanyarwanda kurwanya ruswa, kurwanya ihohotera. Biro byose binyura muri media. Birababaza rero kuba ufite inshingano baguhamagara ugasuzugura. Abari ikibazo gikomeye cyane. Reka rero nanaboneraho mbashimire cyane. Nitwa Kasene ndi kumwe na Cleophas Barore. Gahunda zo n'ubundi za radio na televiziyo disi zirakomeza nk'uko bisanzwe. Tuzasubira kuwa mbere utaha.